Takugonga mwana. Musubire inyuma byarangiye. Musubire inyuma byarangiye. Iburyo, iburyo, iburyo. Inkuru ibabaje kurusha izindi, Muheto nyuma cyangwa mbere gatoya y'uko batangaza yuko akorewe dosiye imutwara mu bugenzacyaha kugira ngo haryozwe ibi bintu byo gutwara yasinze, akagonga imikindo, agatoroka icyaha, agahunga ahabereye icyaha. Amakuru mfite ni uko aho yakoraga mu kazi ke ka buri munsi mu Mbuto Foundation yari amaze kumufayaringa cyangwa kumwirukana. Ibaruwa yo kumusezera cyangwa yo kumwirukana yari imaze gusohoka. Yego. Nyuma yo kumva uriya mwana yaratwaye imyaka 3 adafite perimi, wumvishe warira? Numvise mu nda handiye. Ya mbere, mumfashe, gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha birengeje igipimo, hatangwa amande y'150,000. Icyo ni icya mbere mu byo Muheto aregwa. Icyaha cya kabiri, gutwara nta ruhushya rw'ikinyabiziga, nta ruhushya rwo gutwara ikinyabiziga, uhanishwa amande y'50,000. Imagine. Hano baragufunga, hano barakuzirika. Gatatu, kugonga no kwangiriza ibikorwa remezo biyerwa n'icyangijwe hagati ya miliyoni na miliyoni 5. Guhunga nyuma yo kugonga bihanishwa 150,000. Vuga nti ibi ngibi ni amande yigereka ku bihano bahabwa umuntu, nako ku bihano baba bahaye umuntu, cyangwa bigenda gute? Muraza kudufasha, abatwara ibinyabiziga cyangwa abakoze ibi byaha. Buriya n'abanyabyaha mushobora kuza kutwunganira, abahanishijwe ibi bihano. Abahanishijwe iki gihano muraza kudufasha. Niba hano harimo umunyabyaha wahanishijwe iki gihano, uze kutuba hafi. Waragonze, uze kudufasha kuri ibi bintu byiza hejuru kuri dashboard, muze kudufasha mu birebe. Ibaruwa yo kumusezera cyangwa yo kumwirukana yari imaze gusohoka. Ego, this is the breaking news muri buze kumenya, ariko niyo makuru nabashije gufata. So bivuze ngo Muheto ubu tuvugana, icya mbere cyakozwe ni uko yahise asezererwa mu kazi, mwirukanye nyuma y'ibi ngibi. Ariko dusubiye inyuma, nk'ikigo gifite babyita gute mu Kinyarwanda, kigomba kwiyubaha cyangwa kigomba kuba gifite ubuziranenge, Ikinyarwanda kiragoye, byari ntekereza ko byari bimaze kuba ubugira kabiri bagomba kwitandukanya n'umukozi udashobotse. Reka mvuge uko Muheto bahise bamufayaringa, amakuru niko angeraho, baramwirukana, ibaruwa imusezerera iraza, ubundi hahita hasohoka ibaruwa imujyana ngayo nguko. None muze kumfasha mu kujye tuhereza. Muze kudufasha tumenye ngo biba byagenze gute. Abantu mwanyoye mugasinda bakabaha bino bihano, ibi bihano tubonye hano hejuru, aya mande. Wiseka Shadi, ndababaye, ndi mu gahinda gakabije, ndi mu gahinda gakabije. Abantu hano batangiye ngo "Karma is a bitch", ngo yeee, ngo Prince Kid, ngo n'ubundi ngo biramugarutse rararara. Babwanutse. Ibi ngibi ntabwo bihuriye, iki ni icyaha umuntu wese yakora. Abantu bose baje rararara, karma rararara. So numiwe, dore ubwo mbonye mbura ahantu nkwirwa. Abantu bagenda barabihuza, umwana yagonze rararara, byagombaga kumubaho, nabonye bya bigarasha bya saurara. So the thing is, dukomeje, abantu muzi mubasha gusoma cyangwa no kumenya amategeko. Ibi bihano bitanu tubonye, ibi byaha bine nako n'ibihano byabyo, ibi ngibi bigerekwaho gufungwa cyangwa kujyanwa mu butabera, bigenda gute? Muze kumfasha, ngewe murabizi nta bintu by'amategeko nzi, biraza kumfasha. Shadi, hari ikintu waba ubiziho nk'umwamikazi w'ubwiza, ko ushobora kuba uzi Sha. ibintu byose? Umva, njye nanjye nta kintu mbizi. Ntabwo wabinkora. Iki nagukora wowe se kutabizi? Njyewe nabibwirwa n'iki ntagira na permis de conduire ko meze nka Muheto? Ariko hano rero hari ikintu mwe mutazi hano, ikintu gitangaje. Urumva harimo n'abandi bantu batwara ibinyabiziga b'abasitari batagira permis, bagiti mu jisho. Benshi Mutiyumva cyane reka, ntabwo byoroshye. None se bagiti mu jisho mwe mutagira permis, ndi kubareba nkabazunguriza umutwe. Noburena, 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 mwana wa mama, ashaka permis de conduire. Inkongomani baraziciye, urumva. Aba bagabo basigaranye batangira iki? Batira amamodoka, bagira n'aho bayagura. Ubu Nyambo agira permis koko? Ah? Nyambo agira permis? Ni urugero namutanzeho, urugero nk'umushuti wanjye Titi Brown. Dore n'abakobwa bari kubazirika. So njyewe amakuru mfite, ariko si ibi ngibi byari bigize. So Nyambo agira permis. Abandi bagonze imikindo ejo bundi murabibuka? Muribuka abantu bagonze imikindo ejo bundi? Murabibuka bakava mu modoka bakirukanka, imodoka bakayisigira umubouncer, polisi ikaza gupima, afite permis bonye. So tugarutse gatoya rero, twumvikana ikintu kimwe. Uyu mwana yavuye n'uruva gusenya. Uretse sande, ndaje ndaguha ijambo. Uyu mwana avuye n'uruva gusenya. Ahangaha ni nyuma y'uko ubwa mbere bamushyiriyemo imiyaga, yego byarumvikanaga, baramubabarira, arakomeza arafungurwa. Isura mwabonye ukuntu yari yabaye, baranamurekura asubira mu kazi. Bro, Muheto yari amaze igihe kigiye kugera ku byumweru 2 afunze. Dosiye bayigejeje ku kazi, dosiye bayigejeje ku kazi, dosiye bayigejeje ku kazi.